Reka nongere nshimire mu mwese mudahwema kutugaragaza ndetse no kutwereka yuko tubana kuri umwana official. Reka nongere nkwibutsa gukanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo amakuru yacu ujye ubasha kujya uyabonera mu bambere. Hassan The Boss Lady waherukaga mu Rwanda ari kumwe na Diamond Platnumz yahoze ari umugabo we agiye kugaruka i Nyarugenge. Umuherwekazi Hassan wamamaye nka Zari The Boss Lady mu ruganda rw'imyidagaduro utegerejwe mu Rwanda mu gitaramo cyabambaye imyambaro y'umweru. Zari Hassan w'imyaka 41 azagirana ibihe byiza n'abakunzi be mu gitaramo cyabambaye imyambaro y'umweru cyiswe The Boss Lady at the White Party. Kizaba ku itariki 29 Ukuboza 2023 mu kabari ka The Havelag. Ikindi nabwacyo nuko uzitabira iki gitaramo wese asabwe kuzambara imyenda y'ibara rimwe y'umweru gusa. Uyu mugore azaza mu Rwanda nyuma yo kurushinga na Shakiba Rutaya w'imyaka 31 y'amavuko waherukaga mu Rwanda 2014 ubwo yaraherekejwe na Diamond Platnumz wari uhoze ari umugabo we. Icyo gihe wari uje mu gitaramo cya East African Party, bombi baje kutandukana ku itariki ya 14 Gashyantare 2018 bafitanye abana bagera kuri 2 gusa. So no kuvuga ngo rero Zari The Boss Lady mbibutse ko ararusha umugabo we imyaka igera kuri 10 kwa ngo uyu mugore ikintu tumuziho ku bantu batamuzi nuko uyu mugore azwiho gukunda abasore bakiri batoya, azwiho gukunda abana, azwiho gukunda abasore bato. Mbibutse ko minsi yashize nibwo yigeze no kuvuga yuko ngo abagabo cyangwa abagore birirwa bavuga yuko abagabo babo babaciye inyuma, cyangwa se abagabo ngo abagore babaciye inyuma. Ibyo ngibyo nta kintu babivuze kuri we. Mu kuvuga yuko uyu nguyu Hassan The Boss Lady kuba wamuca inyuma cyangwa se ko umugabo yaguca inyuma kuri we nta kintu biba bitwaye. Gusa tumuziho yuko nagajya ajya mu bandi bantu benshi. Tumuziho yuko yakunze umuntu aba yakunze umuntu umwe. Icyo kintu tumuziho Hassan The Boss Lady Zari. Gusa mbibutse yuko iki ni igitaramo kizaba kirimo abantu bambaye imyenda y'umweru. Iki nabwacyo nuko uyu mugore biravugwa yuko ashobora kuzaza mu bantu bazabitabiriye ubukwe bwa Debeni, azazamo n'uyu mugore. Gusa mu yandi makuru ngiye kubagezaho nuko uzamutemo urebe ko abishobora. Bwa mbere ari yakuru yegukanye umusore w'inshuti ye maze abantu bamusabira ibyo nawe ashobora kuba yifuza. Umuherwekazi Simbi Alliance uzwi nka Aliyakuru wakubutse muri Nigeria ku munsi w'ejo akanigarurwa n'urugwiro akanakirana